Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya mwiza dukunda umwanya w'ijambo ry'Imana Jambo ry'Imana rirakomeye jambo ry'Imana umuyobozi mwiza jambo ry'Imana ni mu byose jambo ry'Imana ni mu byose dukeneye kugira ngo tubeho neza jambo ry'Imana ni ibyo kurya bitunga ubugingo rero kugira ngo dukomere mu by'ubugingo kugira ngo dushikame mu gakiza kugira ngo dushike mu bintu turimo twemeye twizeye ko twizeye umwami wacu Yesu ijambo ry'Imana ni ngombwa niryo ridufasha niryo ridushyigikira niryo ridukomeza rero Imana ibahe umugisha bwo kuza mu nzu y'Imana mwakoze mwakoze kwitanga intambwe mwateye muza mu nzu y'Imana Imana iziboneye ibagororere ibahe umugisha ijya mu byanyu ibabere igisubizo ndabizi ko turi mu isi dufashije mu ntambara abantu bafite ibibazo bitandukanye bari gucamo ariko kubwo kwitanga muza mu nzu y'Imana Imana ibabere igisubizo Imana ibabere igisubizo cy'umuntu ashaka ku Mana Imana ibe hafi ikimuhe mu izina rya Yesu rero tugiye kumva ijambo ry'Imana ariko mbere yuko nsomaho Imana yampaye reka tubanze dusenge Mana turagushimye kukugira neza Imana iturinda uri Imana itwitaho Imana ibera hose icyarimwe Imana itarobanura ku butoni Imana idukunda urukundo rwinshi turagushimye wakoze mwami kutuzana mu nzu yawe kuri uyu munsi wakoze kubana natwe wakoze Mana umwanya tugeremo kumva ijambo ryawe duciye bugufi mu mitima ngo twumve icyo tubwira ijambo ryawe ritwubake rigiraho ridukura naho ridushyitsa uri wese ari hagaciro mwami turyumve kandi twumva twumvire tuguhe icyubahiro rero abaje mu nzu y'Imana ubaho umugisha abazakurikira ijambo ryawe nyuma mwami nabo bazahabwa umugisha reka twese mwami dukomeze kuba mu mwanya umwe wo kukwizera umwanya umwe wo kugukunda umwanya umwe wo kukubaha Mana umwanya wo kumvira ijambo ryawe urakoze rero nanjye ugiye kurivuga nshiye bugufi ntaba ari njye mwami ahubwo icyubahiro kibi cyawe urakoze rero ngaho ganza kandi utegeke byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen tugiye gusoma ijambo ry'Imana rero Imana yampaye kuri uyu munsi mutega amatwi kuko ijambo ry'Imana rirasobanutse ijambo ry'Imana iyo uteze amatwi uhita wumva neza message yawe uhita wumva icyo Imana ikubwiye kandi ukagiha agaciro rero turasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igitekerezo cya 17 tugiye kugisoma cyose igice cya 17 cyo mu butumwa bwiza bwa Yohana reka tuhasome twumve icyo umwuka tubwira umutwe w'amagambo wanditse ngo Yesu asabira abigishwa be n'abandi bose bazamwizera Yesu amaze kuvuga ibyo yubura amaso areba mu ijuru ati data igihe kirasohoye ubahiriza umwana wawe ngo umwana akubahishe nkuko wamuhaye ubutware ku bantu bose kugira ngo abo wamuhaye bose abahe ubugingo buhoraho ubu ni bwo bugingo buhoraho ko bakumenya ko ari wowe Mana y'ukuri yonyine bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo nakubahishije mu isi kuko narangije umurimo wampaye gukora nanone data imbere yawe unyubahirishe cya cyubahiro nahoranye ndi kumwe nawe isi itararemwa abo wampaye mu isi mbamenyesheje izina ryawe bari abawe urabampa none dore bitondeye ijambo ryawe none bamenye yuko ibyo wampaye byose byaturutse kuri wowe kuko amagambo wampaye nayabahaye nabo bakayemera bakamenya by'ukuri ko naturutse kuri wowe bakizera kandi ko ari wowe wantumye ndabasabira sinsabira bizi ahubwo ndasabira abo wampaye kuko ari abawe kandi ibyanjye byose ni ibyawe n'ibyawe nabyo ni ibyanjye kandi nubahirijwe muri bo njye sinkiri mu
isi ariko bo bari mwise naho ngendaza kuri wowe data wera ubarinde izina rya we wampaye ngo babe umwe nkuko natwe turi umwe nkiri kumwe nabo nabarindaga mu izina ryawe wampaye na narabarinze muri bo nta muntu wabuze ngo arimbuke yetse umwana wo kurimbuka ngo ibyanditswe bisohore ariko none ndaza kuri wowe kandi ibyo mbivuze nkiri mu isi ngo bagire umunezero wanjye wuzuye muri bo nabahaye ijambo ryawe kandi abisi barabanga kuko atarabisi nkuko nanjye ntari uwisi sinsaba ko ubakura mu isi ahubwo barinde umubi si abisi nkuko nanjye ntari uwisi ubereshe kuri ijambo ryawe niryo kuri uko wantumye mu isi nanjye niko nabatumye mu isi kandi nanjye niyeza ku bwabo ngo nabo babe bereshejwe ukuri sinsabira bo bonyine ahubwo ndasabira n'abazanyizezwa n'ijambo ryabo ngo bose babe umwe nk'uko uri muri njye data nanjye nkaba muri wowe ngo nabo babe umwe muri twe ngo abisi bizere ko ari wowe wantumye nanjye mbahaye ubwiza wampaye ngo babe umwe nk'uko natwe turi umwe njyewe mbe muri bo nawe muri njye ngo babe umwe rwose ngo abisi bamenye ko ari wowe wantumye ukabakunda nk'uko wankunze data abo wampaye ndashaka ko aho ndi nabo bahabana nanjye ngo babone ubwiza bwanjye wampaye kuko wankunze isitararemo data ukiranuka abisi ntibakumenye ariko njyewe narakumenye naba nabo bamenye ko ari wowe wantumye nabamenyesheje izina ryawe kandi nzaribamenyesha ngo urukundo wankunze rube muri bo nanjye mbe muri bo iri ni ijambo ry'Imana ni ijambo ryiza ni ijambo ryiza cyane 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 Yesu ari gusabira abigishwa be nabandi bose bazamwizera urumva yari muri ya minsi yo gusohoza misiyo ye ya minsi mibi kuri we ya minsi yagambanirwaga agafatwa mu maboko y'abagome akicwa urupfu rubi rwo ku musaraba agahambwa ariko ku munsi wa gatatu akazuka rero iyo minsi yari imugezeho noneho areba abigishwa be areba n'abandi bose bazamwizera abagirira imbabazi kubera ko yarebye isi arayimenya abona isi si nziza na gato abona we ibigiye kumubaho isi igiye kumukorera ariko abona ko nyuma yo kubikorerwa we azasubira mu ijuru agasubira mu bwami bwe noneho agasigamo abantu be agasigamo abamwizeye agasigamo abigishwa be abona basize ahantu hatari heza yumva bagiriye impuhwe yumva bagiriye imbabazi arabasabira murumva amagambo ya Yesu uburyo arimo urukundo rwinshi cyane arimo impuhwe arimo imbabazi asabira be adusabira iki ni ikintu nkunda cyane Yesu aradusabira kubera ko azi ko turi mu kaga azi ko turi mu ngorane abamwizeye azi ko turi mu ntambara azi ko duteraganwa azi ko duteswa azi ko duhura n'ibibazo duterwa n'abisi arabireba arabibona aya masengesho yavuganye agahinda Yesu yavuganye umubabaro asaba Imana ati Imana ngaba ndabakweretse n'abawe wabantumyeho ibyo wabantumyeho narabibamenyesheje kandi barabyakiriye barabyizeye ariko bari mu isi ndingize ngo barindire mu isi Imana ntabwo nsanga uyibakuremo ahubwo uyibarindiremo kuko bari mu kaga
kandi twasobanukirwe bene data bari mu ngorane mwene data nuhura n'ingorane ugahura n'akaga ugahura n'ibikuriza uzihangane Yesu yaraduteguje yarabiduteguje navuga ati ndabizi bazarengana bazahura n'ibibazo bazahura n'ibibariza bazahura n'ibibagerageza by'uburyo butandukanye ariko mana ndakwinginze uzabakomeze uzabarinde nzabafata ubakomeze ubarinde barindire mu buntu bwawe mana isengesho rikomeye cyane turi hagaciro bene data isengesho turi hagaciro nuhura n'ibibazo wihangane kubera ko Yesu arabizi Yesu aratuzi Yesu arabizi mana idufashe mana itugire ne Yesu azi aho turi Yesu azi aho dutuye imana itugirire neza azi ko hari ibiturwanya azi ko hari ibitwasamiye Yesu arabizi azi ko hari ibitadukunda ntabwo abantu bishimira ko tuvuga imana ntabwo abantu bishimira ko turi abakozi b'imana ntabwo abantu babyishimira ariko imana iraturinda Yesu yaradusabiye mu ijuru imbere y'imana dufite umuvugizi dufite umuntu utuvugira umukuru w'abatambyi kandi yitwa rukundo urukundo Yesu adukunda bene data ni rwinshi twe gucika intege uca intege rurahari ibiduca intege birahari ariko dukomere dukomere mu ijambo ry'imana dukomerere mu kuri bene data ndabinginze muhajye muhagarara mu kuri kubera ko kuri kuratsinda buri gihe kuri gutsinda ikinyoma abantu babimenye kandi babyemere ukuri niko gutsinda bene data juhagarara mu kuri juhagarara mu kuri uhagarare mu kuri ku ijambo ry'imana ubundi ushikame mu kwizera kwawe Yesu aratuzi yaradusabiye abwira data ati rwose ndakwinginze aba baremeye bemeye ijambo ryawe bemeye ibyo wantumye bemeye ko ari wowe wantumye imana barabyizeye nanjye ndabashinganye ubarinde barinde umubi barindire mu isi ubarinde imana idufashe bene data turarinzwe Yesu yarabidusabiye turarinzwe Imana iraturinda amanywa nijoro Imana itwitaho igihe cyose Imana itwitaho Imana iratuzi twe tugume mu byizerwa dushikame mu byo twizeye dushikame mu byo twemeye Yesu tumukomereho umukunzi mwiza udusabira umukunzi mwiza utuvugira Satani we ni umurezi Satani ni umunyabinyoma Satani aduhimbira ibinyoma Satani icyo ni ukuturega no guturega ibinyoma ariko Imana ishimwe ko Yesu atuvugira Imana ishimwe ko Yesu atubereye bene data mukomere mwihangane Yesu aratubereye Yesu ari ku rugamba niwe uturi imbere arwana n'ibiturwanya kubita hari njya kubita tutazi Imana ishimwe Imana iradukunda Yesu yarakoze kudusabira ntabwo nsabira bisi oya ndasabira abanyizeye n'abandi bose bazanyizera bazemera kuyobwa n'ijambo ry'imana bazemera kwizera amaraso ya Yesu abo ndabasabira ngo barindwe umubi Imana iturinde umubi izina rya Yesu Imana iturinde umubi Imana iturinde ababi mu izina rya Yesu Imana ibaturinde aho bagenza ubugingo bwacu bagenza imibiri yacu bagenza ibyacu bagenza imiryango yacu aho Imana ibaturinde ibadutsindire mu izina rya Yesu Yesu yaradusabiye tubiha agaciro tubihagararemo uhagarare muri isengesho rya Yesu adusabira twumve ko turinzwe bene data ntihagire ibibatera ubwoba turarinzwe ntihagire ibibakangisha woya turarinzwe Imana yacu ishimwe rero iri sengesho Yesu yasabiye abigishwa be n'abandi bose bazamwizera ririmo amarangamutima akomeye cyane ya Yesu
Yesu yarafite urukundo. Ndabasabira ngo babe umwe nkuko nanjye na data turi umwe. Bene data turasabwa kuba umwe. Kubera ko umwanzi icyo akora ni ukuturyanisha. Umwanzi icyo akora ni ukudutandukanya. Iyo niyo misiyo ye, niyo gahunda ye. Ntashaka ko tuba umwe, ntashaka ko tugira ubumwe. Ariko bene data mube maso, ntimutahura amayeri y'umwanzi. Yesu yaradusabiye ngo tube umwe. Adusabira kurindwa bene data. Kandi buri wese koko akeneye kurindwa. Buri wese akeneye kubona imbaraga z'Imana zimurinze. Ariko yongeraho ijambo rivuga ngo babe umwe. Aho naho tujye tubazirikana bene data. Rero ijambo ry'Imana rirasobanutse. Uyu ni Yesu adusabira. Kuko yabonaga ibintu bitoroshye, Yesu azi byose. Ariko hagarara mu nshingano rwose aradusabira. Kandi adusengeye isengesho rikomeye cyane. Rero bene data, dugube muri iri sengesho. Yesu aradukunda, Yesu adusabira ibyiza, adusabira kurindwa, adusabira imibereho myiza, kwishima, kunezerwa, kubera ko turi abana b'Imana. Satani ntashaka ko twishima, nicyo mukimenye. Satani ntashaka ko tunezerwa, ariko Yesu ashaka ko tunezerwa. Rero twibere muri Yesu tunezerwe. Satani atsindwe n'ingabo ze mu izina rya Yesu. Twibere muri Yesu, twishimire agakiza twahawe, twishimire ko turi abana b'Imana, tugume muri uwo murongo kugira ngo tubeho amahoro, tubeho ubuzima bunezeza Imana. Bene data, Imana ibahe umugisha. Mwakoze rwose kuza mu nzu y'Imana. Imana ibahe umugisha, kandi iri jambo ritwubake, ridufashe, ubwo baguhunge turarinzwe. Reka dusenge. Mana turagushima ku ijambo ryawe ryiza. Ni ijambo riduhumurisha. Yesu warakoze kudusabira. Warakoze kudusabira Mana, kuko wari uzi neza ko iyi si itoroshye, iyi si imeze nabi, ariko warakoze. Warakoze kudushingana. Warakoze icyubahiro ni icyawe Mana. Tubihaye agaciro. Iri sengesho wadusabiye Yesu turihaye agaciro cyane, kubera ko ni isengesho rikomeye. Kandi utumara ubwoba nyine, umve ko turinzwe. Urakoze rero, duciye bugufi Mwami. Icyubahiro kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Yesu niwe nshuti yawe.